Reka. Aha dore umuyobozi nyakuri twamutora. Banyagasharu, mugira amahoro. N'amashikashika. Gaki gaki, mwamwanya papa wanjye. Yewe. Nta n'amashi. Nanjye mbashimiye kubw'umwanya mwatekerejeho, ariko ahantu hari icokerewe. Mfasha ya mugabo. Utyo. Ewe yataritahana mama, mpereza ndifate. Mbashimiye ko mwatekereje ko nanje nababera iki umuyobozi. Rero ntimwibeshe, ariko nyine bisaba iki uruhare rwanyu, mubinyereke nanjye mbereke icyo nabatekerereje muri bikeya by'ingenzi. Rero muri bike, tuba twariye. Muramutse mungiriye icyizere mukantora, uri gushinya iki wa mukecuru? Agasaro kawe. Ni umukobwa wawe cyane kitagira ikinyabupfura do. Mukece, gabanya. Ibyishimo Gabanya. biri kuza. Twakwicara wegeye imbere, mwegere. Utyo. Ugiye se wowe? Kadukomeze kari agaciyemo. Turamwegere. Mungiriye icyizere mukantora, bo buri muturage cyoko simbasezeranyije inka, kuko inka yagenwe na perezida, ariko ku bwanje we muje murashyira muri shirinsiya. Mutesi arasebye. Buri muturage hano i Gasharu, ayiwe. Vuga ibyo uvuga. Aza agira iki sumbirigi, mbese ubwo mu by'ukuri gira sumbirigi mu Nyagasharu. Ariko se noneho ibyo ni byo ushaka kutugeza? Ikindi rero, abandi baravuga ngo ukazana sumbirigi. Abo burazira haba. Uzayireke abandi bayifate. Ariko se Utarahinze ariko akaba adafite umurima bigaragara, atari ukuvuga ni imboramukoro, agomba kujya nubwo yaba atarahinze. Akabivana he se? Azajya abikura he? Ariko urasetsa. Hari uburyo bwiza bw'abantu baba bafite umutima mbo ntacyo none iwanjemo umutiba nkamujanira. Umutima urasetsa. Aha. Ikindi, Wabyumvise? hajya urabaha Genda mbere. ntushingeho. Niba ibindi wavuze mwa cyangwa ukamvuga ibyanjye, None ukamvuga se ibyanjye. Papa Mute, ikibazo twebwe dufite kano kanya nta n'ikintu muri kukivugaho. Ikibazo cy'imirima y'abaturage badashaka kugurisha, mushaka ko bagurisha ku ngufu, muzagikoraho iki? Aha kwiza mirima rero, nta muntu uzaturuka mu mudugudu gwanje cyangwa ugubagamo ngo numve ngo yagiye kugurisha iki gakondo ye. Dukwiye kugwiza iki imitungo nk'abanyagasharu, sibyo? Kandi Ariko uzi ko uri nka so nawe ubabwa ibintu byose n'ujya uguma. Ikindi, isuku ni ingenzi. Nanjye ningirirwa icyizere nkabona ndatowe, ndaba mpinduye ibivovo ku musarani. Rero uwo tugongana akibitinze ni uguhita mbihombagura nkabirituriramo. Bivuze ngo ba bazungu nibaza nta muntu uzakora ku mirima y'abandi? Abazunguzayi. Abazungu arumva se? Hey! Mugiye gutora. Oya, nta mpamvu yo kugira ngo abanyamahanga baze batuyobora iki uko bashaka. Aca bana we. Aho ngaho. Hey! Turi kumwe kabisa. Ikindi, Bari bazanye iterambere, ubyibuke. Iri Bari bagiye kutwubakira inganda, bari bagiye kuduteza imbere. Ariko ibyo si byo bakwitwaza Oya, ntiyabeshya. ngo batujane iyo bagiye tugendeyo. Hey! Twiheshe iki agaciro. Ikindi rero, umutekano ni furutani. Mo ntekereza ko ni byinshi byinshi mbafitiye by'iterambere. Kuri inyuma. Nimungirire icyizere mukagira mute mukanto. Sawa rero. Yego. None se nibyo gusa? Nanjye nashakaga kukubaza, muyobozi mwiza. Iki mwana ariko dupfaga. Nanjye ari cyo mbaza umuyobozi wacu. None se ko wari utubwiye ko uzatubonera imirima yo guhinga, kutatubwiye ku kibazo cy'ifumbire? Ibyo si uyu wabivuze ra kasubire. Oya, ni wowe ubitubwiye. Bo. Wenda hari abari kumva nabi bakumvirana. Nta fumbire ufite? Ifumbire ntayo, kandi imirima yarakamutse, muyobozi. Ejo uzaze nguhe itasi. Natwe niyo mpamvu dushaka kugukurikira, tukakujya inyuma, tukagutora. Mbese mwebwe nimugaragaza icyizere, ibindi muzabibona sha. Yeee. Ariko kuri cya tukikubaza. Eh? Kuri botike tuzabakopa. Mushaka kumpombya se? Oya.